Murakoze je kiwacu nk'isanzwe ariko hazanye na tubi niko navuga so hari ikogwa cya investor Kigali so nacyo je kukitabira mu kugifungura so cyo cyo mu bandi musabye ya sorry je kumigen ya je hano nk'ibisanzwe je wacu bisanzwe ariko nzanywe natubi nuko nabivuze ari n'igikorwa cy'umuvandimwe cya Kigali University cyo kwifungura so kumushigikira so ya kimugarutse mu Rwanda hari hashize igihe gito yavuye hano i Kigali urimo natubwira kuje mu gikorwa cyo gufungura Kigali University Kigali University niye mpamvu kuko ni gake wagiye uza hano iwacu ese murakorana haba hari impamvu yihariye nicyo uracyatuma ugarutse mu rugo kuba wafungura kino gikorwa oya nta mpamvu yihariye kari ni bisanzwe ni cyane ko ni umuvandimwe ntago ari kintu ngo ni business tu no ni umuvandimwe soje kumubaha kumufasha supporting ko ya Umuntu yagira n'amatsiko ufite izina riremereye nk'uko mugenzi wanjye Regis yari abivuze ariko wagaragaye gake nyuma guhagarika umupira 2010 yukimukira muri Amerika numva n'inshuro ya kabiri ugarutse mu gihugu cyawe kuki Jimmy agaragara gake mu bikorwa birebana n'iterambere ry'umupira w'amaguru tugeze kukubona rimwe Ferwafa baguha amahirwe yo kujya gukora amahugurwa mu Budage ariko ntiwabikomeza umuntu yakwibaza Jimmy n'umupira ntiyifuje gukomeza kuri karere nk'umutoza kuba agira icyo afasha abari umuntu abe mu gihugu kuki ugaragara gake mu bikorwa by'iterambere ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ibibazo bye birakomeye ariko nta navuge ubwambo make nta kirarenga byose birashoboka so nta simbona igisubizo naguha nyacyo gifatika ariko nta kirarenga so ujye ubitekerezaho ya kufite kizaho hari icyo akora mu rwego rwo kugira ngo supporting football mu Rwanda ndabitekerezaho icyo nshowe cyose nagikora kizashowe cyose nzagikora abanyarwanda kubatindira abanyarwanda bagukunda gute se kubatindira gute twaragukunze kandi kuva bakikubona bumva hari iki kiri inyuma gihari wakabaye ubaha reka twizere ko wenda hari ikintu kizakurwa wenda nyuma niko navuga Jimmy ugiye gukurikira ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ubona urwego rwa rumeze gute muri ino minsi cyane cyane aho bigeze aka kanya ndakurikira nubwo atari cyane ariko nibaza ko bimeze neza ejo bundi nubwo barakinye za friend games bagi bazitsinda bitwara neza ariko navuga so na mitsinzi baruka gutsinda South Africa bimeze ko bahagaze neza Jimmy nkuko nabyumva n'abanyamakuru bose babivuga yego turabizi uri umuntu ugira amagambo make ntabwo ushaka kuvuga ibintu byinshi cyane ariko iyo bigeze ku bintu by'umupira nk'ubushaka kujyamo nyine kubivugaho ubica hejuru kanatanga ibisubizo biri diplomatike nzabirebaho hari icyo nzakora ariko abantu bakavuga bati haba hari ikintu gituma Jimmy nk'imbogamizi ataza ngo atange uwo musanzu mu buryo bugaragara twabonye generation yawe ba Jimmy Mulisa bashinze amakademi hano Karekezi yigeze gutoza hano kuki Jimmy twumva nyine asa n'uwacecetse ibintu adashaka kubigana haba hari imbogamizi ihari wenda abantu batazi uvuga ati ndirimita sinshaka kubigana hari impamvu yabimbujije ifatika cyangwa wenda ni karakita yawe isanzwe nta
nuko teye nyi ya nta kibazo nkime gihari kuvuga menshi rasikari na byiza so ariko iyo wewe nashaka kuvuga ibintu nge deep nuko ari ibintu abanzi urambisha ngo basikintu nta kizi so ntamva ntacyo nakivuga urabyumva so niyo mpamvu so ubundi hari kintu hari ngombwa ikintu gihari bikenewe ababinshi babisabye banshatse nange fite icyo mbona nakora icyo byonza bikora ubushize ubwo ari mu Rwanda wahuye n'umukuru w'igihugu ibintu byavugiwe kugwego nkurugo ndabizi ko ntavuze kukubaza wenda ngo amabanga ngo mwavuganye ibihe nibihe hari n'abantu benshi bavuga kuri umwe mu bakinyi ahaye rwose impano ngo imodoka ya serika watunze yo mutuku ya mbere ngo niba ari ya mbere cyangwa ya kabiri sinzi ngo umukuru w'igihugu ayiguhaye ababyibora se muri ibyo biganiro hari nk'akantu gato kaba karabayeho ku buryo k'ibiganiro ku buryo hari icyo wazaza gufasha wenda ko ntekereza ko ari umuntu wa nyuma wabigusaba wenda ukabyumva kuko ubyumve ko abanyarwanda barabikeneye ya singubwa ko umukuru w'igihugu asaba ibyo bintu ibyo nakubye ko bihari nange mbona ko ari cyo nakora na ntago tutarinda gusaba ntago kundi gusaba agomba kunisaba nange nabisaba ahubwo so nako komeje mbivuga nti haboneka opportunity maybe hakintu kizakogwa by'impano ntago na imodoka naziguriza ari zanjye ubiti cyanjye ariko nta ntago ari yaziguriye Jimmy mu minsi ishize byavuzwe ko wari ugiye kwinjira muri management ukaba wanafasha ekipe nationale kureba abakinnyi bamwe na bamwe warishya bakaza gukinira igihugu cyawe bigendeye ku izina bigendeye kuri personality yawe ibyo bintu koko byabayeho waba wenda hari imikoranire kuri ubu hagati yawe na federation na ministeri wenda kureba ekipe nationale cyangwa ntago ari ukuri ntago ari byo ntago ari byo nta bihari nuko akoresheje umupira ati nihamuka habaye ikintu cyiza nk'icyo nta mpamvu umuntu yagikora ariko ntago bihari nakwegereye yakunda babigusabye byose birashoboka kuri isi nta narimwe bigeze bakwaproche ariko wenda tunatubwire ministeri federation hari imwe bigeze bakwaproche ngo ugire umusanzu utanga cyane kuri ekipe nationale nta narimwe narimwe hanyuma Jimmy tubwire nk'iyo wenda wumva buri muntu wese arimo avuga ati Jimmy yarakeneye umupira w'u Rwanda Jimmy ashobora kuza muri ekipe nationale akagira icyo afasha ashobora kuza muri federation akaba yagira icyo afasha we ku bwawe iyo wumva ibintu nk'ibyo ngibyo ubitekereza hiki cyangwa uba wumva ari nk'igitutu cyane baba barimo kugushyiraho oya nta kibazo ni ibintu byiza pira kuzamo kuvuga icyo nakoraho ni bibaza ko ari ibintu n'ibintu nzi nshobora nibaza ko ari cyo na hari umusanzu natanga niko nibaza so nta urabisaba nta uranyigira nta gihari bibaye nibaza ko bizatanga umusaruro mwibyo mwishyo wumva bigushimishije wowe ku giti cyawe bitewe n'amateka wakoze mu gihugu si ibintu byiza iyo abantu bakuvuga ibintu byiza nyakiriye gucya ngo bagomba kunshimisha urabyumva ya Jimmy ngenda kubaza kuri Kigali Universe igikorwa uje gufungura ariko nanone ni igikorwa harimo ishusho yawe nini cyangwa se icon irimo sinzi niba warabibonye ubifata gute kuba icon yawe iri muri Kigali Universe ariko se nanone umubano ufitanye na coach Gael nyiri Kigali Universe wihariye n'uwo ya nabivuze ntago n'umuvandimwe ntago ari business ntabwo ari ikintu utandukanye n'undi muntu ugiye ni umuvandimwe so niyo mpamvu ndi hano kumuba hafi kumujya inyuma kumushigikira so kuba yarayishyize hariya wenda umuntu wese ushobora kushaho niyo undi muntu ariko wenda imbere yarahisemo ugiye urumva umuvandimwe we ama ibindi ushobora kuba ari zimpamvu niba zimpamvu ushobora kushaho niyo undi muntu n'ibyo Jimmy kimwe mu kintu abanyarwanda gituma banagukunda ni amateka yawe n'ikipe y'igihugu igitego watsinze Ghana igitego watsinze Uganda biri mu mitwe y'abanyarwanda benshi binatuma warabaye ishusho wabo Stade Amahoro yaravuguruwe ngira ngo ahora nawe urabikurikira nta gihindutse umukino wa mbere waberamo abo w'aba legend kwezi kwa cyenda twakubonye mu ba legend batoranyijwe ko bazakina ino mikino y'aba legend ku rwego rw'isi se ukora imyitozo uzaba ufite ekipe yawe ndi y'abanyarwanda n'iy'abakinnyi bo mu karere abanyarwanda wenda bakwizera ko bazongera kubona Jimmy Gatete atera umutwe kuri Stade Amahoro icundura zikanyeganyega ya ko birantangaje kubona ntagukurikira kandi
akazi kawe kuko makipe yaratoranyijwe deja yaratoranyijwe kuko ndizo ndayikora ikora nyine nk'aba veteran nyine rimwe kabiri mu cyumweru umwanya mbonye ya tuzabereka ibirori byiza niko nibaza ya turacyakinaga turacyatera gatoyi imbaraga nizo zidahari ariko turacyagerageza abanyarwanda bahishi iki kuri uwo munsi igihe umukino wawe wa mbere muri stade amahoro kuko kiteze ko urumwe mu bakinnyi bazaba bazayikina bwa mbere nizera ko bazaza ari benshi kuko cyane cyane harimo n'abakinnyi benshi mpuzamahanga bazaba hari so nibaza umuntu azasiba kutababona sinzaho zongera gurira abona bo so nibaza ko abo bose muzi bazaza abakinnyi bakomeye yes ntabwo bazabereka wo mukino baberekagaza bakiri imyaka 20 ariko nibaza ko bazaba ari ibirori byiza abantu bose bazishima ya Jimmy Gatete aho uri kuba hari ibikorwa ufite biguhuza na sport cyangwa ni ibintu wagiye ku ruhande burundu aya nta bintu mfite bimuza na sport usanga ndacyabikurikiranira hafi bisazwe umuntu yakunze yakwinye umupira cyangwa akunda sport ya ariko Jimmy ubushize tukwaprosha kugira ngo tuganire wadusabye ko twavugana na coach Gayera kugira ngo abe yakwemera yuko ushobora kuganira n'itangazamakuru uyu munsi duhaye umwanya uhagije ngira ngo kuva wahagarika gukina umupira w'amaguru pare ya conference de presse yabaye mu minsi ishize nabwo gusubiza ibibazo bike nibwo bwa mbere uganira n'abanyarwanda umwanya munini itangazamakuru ry'u Rwanda ni coincidence ko Jimmy niba umuntu amushaka ace kuri coach Gayera afunguye igikorwa Jimmy Gatete tubonye akitabira aho ntago wabo wenda ari ni manager sinzi namwita manager wawe araho byaba bihuriye kuko ubushize ndabyibutse neza wadusabye ko twaca kuri coach Gayera kugira ngo tuganire na Jimmy Gatete ya wa mwita ibyo ushaka byose mwita manager mwita umuvandimwe nibaza ko kiriya gihe byari bigoye kubera abanyamakuru bashaka ko tuganira kandi umwanya wari muto kandi ku giti cyabo umva sinari kubishobora ariko nta kibazo ugenda hari ushaka kuganira nta kibazo wancaho wa mucawe nta kibazo ngo Jimmy Gatete nk'ikipe ya Rayon Sport wakiniye muri ino minsi iri mu bihe umuntu yavuga ko bitari byiza ugiye kubikirana ubona ubuzima irimo akeguka niye nama nk'ayo watanga umurejanere wayo ni nako twabyita yani urumva ntago ari byiza birabaje ariko nkuko mwiza bivuga hari ibintu ushobora kumbaza ntazi ntakurikirana sinzi ikibazo aho kiba kiri zuri bavuga usanga ntashobora kugusubiza ikintu ariko nizera ko bizarangira ko ni kwemeza ariko mu wazo imyaka 20 irenga irashize utsinda igitego ntabwo ku mahoro cyajya mu Rwanda muri kane nyuma icyo gitego nta kintu kiratsinda ngo tube twagira igikombe cya Afurika ku bwawe nk'umuntu ukurikirana football ubona ari iki cyabuze n'icyo wagiraho inama kugira ngo izo nzozi twongere tuzigire hano mu Rwanda nkomeza kuvuga amagambo mba nkoresha urumva njye mbahana maze igihe mba hanze ngarutse ejo bundi ntabwo nkurikirana bihagije kandi ntacyonjejwe mu mupira uburyo namenye aho bipfira sinzi ibibazo ari abakinnyi sinzi bari abayobozi sinzi aho ikibazo kiba kipfira ko ntabwo mbirimo neza ariko ibyo navuga ibyo ngo bakoresheje wenda ku buryo bo ngo banarikoresha kugira ngo basubire ntabanga na rimwe ku isi yose ni imyitozo nta kindi yes imyitozo yego Jimmy Gatete wize ubutoza amakuru ahari nuko yifashijwemo na Ferwafa tuvuze Ferwafa mu Rwanda birumvikana wararukinisha abanyarwanda baragukunda ubu ahuri umva nta kigombo Rwanda ntacyo ngomba n'ubundi kuri bo ntacyo bigomba ko giye cyanjye nakoze ibyo nshoboye ko bingana kose ubumenyi ngutoza ufite n'ibijyanye na experience ubu ngubu naho nakubwiye ko hari igishoboka si ngombwa ko bo banshaka nanjye nshobora kubashaka nabo banshatse ni byiza icyo bansaba ngishoboye nagikora niyo mpamvu nkubwira two ndahari mbese niba gushatse ngo bakubure ntabwo bizi banshaka bambure Jimmy mbere ko dusoza muri Kigali Universe reka nkwibireho amabanga make y'ibigiye kuba uzaba ufite ekipe uzaba uyoboye nk'umuri jande izakina n'ikipe y'abacuruzi ba hano mu Rwanda igakina n'iy'abanyamakuru ikongera igakina ndetse n'iy'abastari bandi bo muri entertainment
yego ni minifutu hagari ikibuga kinini cyane ariko uko biri kose nge nakumenye ukina imyanya ibiri na wenda turagira ngo ubwire abantu do preference uzaba ufite wakinaga ku 9 muri APR ariko niba mbyibuka neza nyine muto muri Lyon Sport wigeze gukina ku ruhande ibumoso ari kusatira muri iyi mikino nyine ya minifutu nubwo nta myanya iba yuzuye irimo Jima zongera yatake cyangwa abantu bazaba defenda ku mpande bakwitegure mu madribble menshi bo ibi ni ibintu byo kwishimisha ariko nabivuga nta shaho kinungwa nyaro wose bitewe n'abakinyi bahari shaho kuba turi abakinyi benshi bakina hari imbere uko bivuze ko nshaho kinana ku ruhande nta umva nta kina nta kibazo so bizategwa n'abakinyi bahari hose nta kina nta kibazo hanyuma Jimmy nakabaza kamatsiko nyuma y'igihe kinini utari mu Rwanda uyu munsi uragarutse n'ubwo minsi ishize waraje ko ntago wenda twabonye amahirwe yo kubaza kino kibazo Kigali urayibona gute u Rwanda urimo urarubona gute nyuma y'igihe kinini yatangaje isa neza ushize ntago nabonye amahirwe yo kutembera neza ariko ubundi basa ko nzayabona so Kigali te neza cyane te neza ya akibazo gusa ya te neza cyane sinzi magambo akoresha meza ya ni neza cyane nibyo kwishimira aho u Rwanda rugeze ya